inzu ya mbere natuyemo muri Kigali yari inzu itagira icyumba yitwa chambrette ariko ndashima Imana iyo nzu yari iyanjye hanyuma iyo nzu yari isakazwa amabati yavuye ku gikoni amabati 12 Iyo nzu nayibanagamo n'umugore n'abana batatu twese twararaga hamwe nuko Iyo nzu twayibayemo iminsi 3 ikingishijwe igitenge tutagira urugi atari ukurugi batinze kurukora ahubwo ari uko tudafite ubushobozi bwo kugura urugi Muri iyo nzu twiciyemo inzoka zigera mu 8 hanyuma muri izo nzoka njye nta nimwe nishi kubera ko njyewe ntinye inzoka n'ubu muvuze ngo nkiyi mwese natiruka ngabasiga ntimurebe ngo ndi munini natiruka mwese ngabasiga kuko ntinye inzoka hari igihe twabaga turyamye ngumva ikintu kirimo kiramanuka kinyikuwaho ngabwira madamu nditorosha witonze madamu agatorosha tugasanga ni inzoka ngaba nasimbutse ngamubwira ntiyice agasigara arwana nayo mbagaze hanze kwibuye akayihonda yarangiza akampamagara ati ngahinjira nayishe kamubwira ntibanze isohore mbanze ndebe niba yapfuye Hanyuma rero murakoze kunseka Zaburi nshya Yesu nashimwe Aleluya nitwa Niyonsenga Irene ndi umukristo usengera muri paruwasi ya Bibare ku mudugudu w'Imasoro ndashima Imana ko Imana yashimye ko nanjye mba muri ibi birori byiza ya korari Bethesda Imana ibaho umugisha baturirimbiye neza muhanzi Stella turirimbiye neza abaririmbyi baturirimbiye neza aha hari ubwiza bw'Imana Imana ishimwe cyane hanyuma munyemerere tuganira ijambo ry'Imana umwanya muto kuko igitaramo gikomeje kugira ngo n'abaririmbyi bakomeze baturirimbire kuko uyu munsi ni wabo Dusome ijambo ry'Imana riranditse mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 5 turasoma ku murongo wa 3 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 5 umurongo wa 3 haravuze ngo yikira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni amusaba kubutsuraho gato ngo buve ku nkombe aricara yigisha abantu ari mu bwato arangije kuvuga abwira Simoni ati igira imuhengeri mujugunye ishundura murobe mwakire neza ijambo ry'Imana twari tuvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana muranyemerera tuganire kuri aya magambo meza y'Imana nta kindi kiyagira meza nuko ari ay'Imana yacu Imana ishimwe ijambo nifuje ko tuganiraho muri uyu mwanya ni ijambo rivuga ngo Yesu akeneye ubwato bwawe Mana ishimwe kansubiremo Yesu akeneye ubwato bwawe reka ndebe ko mbivuga kugira ngo muze kunyumva inzu ya mbere natuyemo muri Kigali yari inzu itagira icyumba yitwa chambrette ariko ndashima Imana iyo nzu yari iyanjye hanyuma iyo nzu yari isakazwa amabati yavuye ku gikoni
amabati 12 iyo nzu nayibanagamo n'umugore n'abana batatu twese twararaga hamwe nuko iyo nzu twayibayemo iminsi 3 ikingishijwe igitenge tutagira urugi atari uko urugi batinze kurukora ahubwo ari uko tudafite ubushobozi bwo kugura urugi muri iyo nzu twiciyemo inzoka zigera mu 8 hanyuma muri izo nzoka njye nta nimwe nishi kubera ko njyewe ntinya inzoka n'ubu muvuze ngo nkiyi mwese nakiruka ngabasiga timurebe ngo ndi munini nakiruka mwese ngabasiga kuko ntinya inzoka hari igihe twabaga turyamye ngumva ikintu kirimo kiramanuka kinyikubaho ngabwira madamu nditorosha witonze madamu agatorosha tugasanga n'inzoka ngaba nasimbutse ngamubwira ntiyice agasigara arwana nayo mbagaze hanze ku ibuye akayihonda yarangiza akambamagara ati ngahinjira nayishe kamubwira ntibanze uyisohore mbanze ndebe niba yapfuye hanyuma rero murakoze kunseka umuntu udatinya inzoka zayidufatira yizane tuzamwemera ayituzanire hanyuma ariko imana ni umukozi w'umuhanga imana izi kuringaniza nigeze mbwira abantu ijambo rikomeye ni ijambo ryanditswe mu butumwa bwiza bwa Luka uko bwa Luka igice cya 19 hari inkuru z'umugabo bita Zakayo bibiri avuga ngo Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru ngo kandi Zakayo yari umutunzi ariko bibiri kavuga ngo ariko yari mugufi ndagira ngo ngubwire ngo buri muntu wese Imana yaremye agira handa aba mugufi kandi ubugufi bwawe si bwo bugufi bwanjye urareka ngo ubwire Yesu ashimwe cyane yazagira uzakubesha nta muntu n'umwe udakenera undi Zakayo yageze ahantu Yesu yari ari asanga abantu bose baraha barusha amafaranga ariko asanga nabo bamurusha uburebure niyo mpamvu umuntu ntazagusuzugure rata ukurusha inzobe nawe umurusha igikara Yesu nashimwe umuntu nakwirataho ngo uri muremure uzamubwira ngo itonde nanjye ngurusha ubugufi bizasobanuka mugeze muri tagisi aricara akihina bikamugora wowe ukarambiriza ukavuga ati shimwa mwami warakoze kungira mugufi mwageraho kuzamura ikintu kiri hejuru muremure akakizamura yihagarariye wowe ukajya gushaka agatebe ujya ntihagire uzakubesha buri muntu wese akeneye mugenzi we dore umugisha nagize rero umugore wanjye ntatinya inzoka njyewe ngatinya inzoka hanyuma nawe agatinya abadayimoni ariko njyewe sintinya abadayimoni ankubitira inzoka nanjye ngamukubitira abadayimoni kimwe kuri kimwe erega n'ubundi furusheti ntabwo yanywa isosi iyo bigeze aho isosi furusheti ikenera ikiyiko niyo mpamvu uratu uwo muntu mwicaranye mubwire ngo twubahane ntawe utafashe undi urakoze kubimubwira kandi aya makuru niyo buri wese akeneye mugenzi we hanyuma iyo nzu tuyirimo twabonaga nta nzira zo gutabarwa nasuwe n'abantu benshi nasuwe nabo nigishaga benshi ijambo ry'imana ariko nta n'umwe wigeze agira impuhwe kuri iyo nshaka kuvuga ngo ubwato bwawe ufite Yesu arabukeneye umunsi umwe umugore wanjye yagiye gucuruza agataro yaragacuruje kuvuga aya makuru ntasoni binteye kuko ikibazo iyo utibutse ahandi Imana yagukuye iyo ugeze aho ikugejeje ntabwo ubiha agaciro kuko ikintu abantu barimo bazira muri iyi minsi ni ukwibagirwa
Mani shim. Ajya gucuruza agataro aturuka imasoro atege imodoka ya 200 mugezi kabuga arangura agataro kimineke avi kabuga cyikoreye aramanuka kuri 19 arazamuka kuri 15 yikoreye agataro aragenda na 12 yikoreye agataro agera kimirongo yikoreye agataro kimineke agiye gucuruza yungukama amafaranga 1000 akikoreye ku mutwe amaze kunguka 1000 amanuka n'utuneka twasagutse ari buduhe natwe tukamenya ko yacuruje amanuka n'igihumbi cyo kurya uwo munsi ageze ku rusengero rw'iwacu ka rukungu ahasanga umwarimu witwa mwarimu Aniseti yari arimo yigisha barimo bakorera Imana ahageze ijwi riramubwira ngo icyo gihumbi ndagishaka ni igihumbi yungutse mu gataro yiri wazengurukana umunsi wose ijwi ramubwira ati icyo gihumbi gishyire hariya kinkorere buriya rero reka mbabwire ntuzasigane n'abantu iyiri ijwi ryavuze ntawe utakumva bibiri avuga ngo mbese yavuze ninde utahanura kandi Imana yategetse ntawe utakura afata igihumbi agishyira mu gaseke akigishyira mu gaseke ijwi ry'Imana riramanuka rinyura muri mwarimu Aniseti riramubwira ngo uriya mudamu akoze ku mutima wanjye bwira iteraniro ryose rihaguruke riza rimuzenguruke mu mwatureho umugisha abwira madamu ati hagararaho madamu umudamu arahagarara urabyumva nawe avuye gucuruza agataro udukweto umukungugu agatenge ni ka kandi ariko barahagase iterano ryose rahaguruka ijwi ramubwira ngo abwira abaririmbyi bamugota abaririmbyi bagota madamu wanjye ijwi ramubwira ngo uyu mugore musaba icyashimubwira saba icyashaka mvuko ndi Imana ari igitangaza babwira madamu atumva madamu Imana iravuze ngo saba icyushaka ariko ari wowe wasaba iki tubwiza nyukuri ikaguha amahirwe ati mwana wanjye saba icusha kubera ikibazo cy'inzu yari atuyemo nta kindi kintu cyaje mu bwongo bwe yaravuze ngo mumbwirire ima imba inzu yo kubamo nicyo kintu cya mbere yasabye yari mubwiye ngo saba icusha aravuga ati nimba inzu agataro kazantunga ntacyo bindwaye waracyabara agataro ntiyamenya ko Imana iri kubara ibirenze agataro muy'imbere icyubahiro ratereshoboye Aniseti aramubwira ngo umve ko ijwi ry'Uwiteka rimbwiye rirambwiye ngo sinzu n'amazu murakoze igihumbi kimwe cy'umunyagataro kambivuge neza hari igihe abantu bahagarara hano bakavuga ngo Imana yarabatabaye ngo Imana yarabarengeye ariko n'ubundi nareba ngasanga bafite lisansi n'ubundi lisansi yawe nari kuzakurengera ntacyo bitwaye wahagarara hano ngabona ufite nyoko wanyu na so wanyu bafite amangazini n'ubundi bari kuzakwitaho ari igihe umuntu areba agasanga ku rutonde rw'abandi Imana yatabaye niwe number 1 urakoze nta makuru ufite mbona ari njyewe rero nicyo kibazo ufite Yesu ashimwe ndagira ngo ngubwire hari igihe Imana ikora ibintu ugashaka igisobanuro cyo kubisobanurira abantu ukakiwura Yesu ahabwe icyubahiro Imana yaje gukora igitangaza nk'uko yabivuze mbona ikoze bya bitangaza koko nuko irabikora nk'uko yabivuze sinzu n'amazu Yesu ahabwe icyubahiro ijambo dusomye n'abagabo b'abahanga buriya hari igihe inguru tuyivuga kubera kubwo buzima utabubayemo ntuyiha agaciro kandi ijambo ryose rihabwa agaciro bitewe n'urivuze
n'abagabo b'abahanga Petero, Simoni, Andereya, Yohana, Yakobo babyutse ijoro ryose bajya kuroba. Bari abahanga ku kuroba, bwari ubuzima bwabo, niyo mateka yabo, niyo mibereho, nibyo bikoresho byabo, nibwo buzima. Ngo babyuka bagiye kuroba, barara bakesha ijoro ryose bararoba, ngo ntihagire ikintu na kimwe babona. Ngo babonye bukeye baravuga ngo nta kundi turahombye, noneho reka twitahire. Ngo bakura inshundura zabo mu mazi, ngo barangije barazimesa, barangije amato yabo barayaparika. Biravuga ngo barimo bamesa inshundura, umwami Yesu barahageze. Nimumumbere icyubahiro. Ariko mwanyemereye mugaha Yesu icyubahiro. Ndashima uyu mugabo hari igihe ajya agera ahantu byatuyobeye, ajya akunda kugera ahantu ari uko byaducanze. Imana ishimwe. Iyo byananiranye uburyo bwose bwashize ajya ahagera, birabwira ngo ahageze, ahagera n'ijambo. Yari afite ikibazo cyo kwigisha, yari afite ikibazo cyo kuvuga ubutumwa bwiza, ngo ariko abona ahantu heza ari buvugire ubutumwa bukumvikana, nuko ari buhagarara ahantu yitegeye. Iyo ngira umugisha mukumva aya magambo, nuko ari buhagarara ahantu yitegeye. Asanga kugira ngo ahagarara ahantu hitegeye, nuko agomba kuba ari mu bwato, abandi bari ku nkombe, yarangiza akavugana nabo. Noneho muntege amatwi mwumve iyi nkuru. Murimo murayumva? Nyikomeze se cyangwa nyirekera? Ndabona abantu batayishaka. Nyikomeze? Sawa. Muhumure nanjye ntabwo ndi butinde. Mukore imibare munyumve. Petero yavuye iwe mu rugo abwiye umugore ati shusha amazi. Imyaka maze ndi umuhanga mukuru, ntibishoboka ko mu nyanja naburamo amafi. Akesheje ijoro aroba abuze n'akamwe. Aravuze ati naruhiye ubusa, sinzi uko ndi buhinguke mu maso y'umugore n'abantu. Undi mugabo araje, batararanye ijoro, bataruhanye, wenda avuye iwabo amaze kurya. Araza Petero ubwato yabuparitse, inshundura amaze kuzoza, amanwa y'ihangu aragaragara. Yesu ati yewe wa mugabo we ntiza ubwo bwato. Reba umuntu ucyuye ubusa, none urashaka kumuha n'imirimo kandi ntacyo yabonye. Ntiza ubwato bwawe. Hari umuntu wabwira ngo ntiza, wamubwira ngo ntiza akareba n'ibihe yarayemo n'ubujinya wose, akakubwira ati mvanaho urusaku. Ariko Petero ngo ntiyagira ikibazo, afata ubwato bwe abutiza Yesu, abukura ku ngombe. Biravuga ngo abwegeza imuhenge. Ajya amaze kubutiza Yesu, ngo Yesu atangira kwigisha. Ariko yigisha yicaye muri bwa bwato yatijwe na Petero. Arigisha, arigisha, arangije kwigisha, ahindukirira Petero. Aramubwira tumva Petero, wakoze kuntiza ubwato. Ngaho noneho roba. Jugunya inshundura urobe. Petero abwira Yesu ati ibyo kuroba urakoze kubimbwira. Aramubwira ngo iyi nyanja twicayemo niyo twarayemo.
ari kwese ni gitangaza munyemerere munyumve iyi nyanja uri kuvuga ngo turoberemo twayirayemo uretse no gufata ifi twabuze n'igikeri none urimo uravuga ngo turobe baravuga tuko byagenda kose uyu mugabo ashobora kubageza inaha vuba ntabwo azamategeko yo kuroba baramubwira ngo twakesheje ijoro kandi ntibaroba ku manwa baroba nijoro amina mbuze umuntu uri kubyumva ngo agere gucya turebe eh murahari abari kubyumva abatari kubyumva mu byihangano ubwo namwe muri bwumva ibindi by'abaririmbyi bari buvuge ndakibazo nubundi ndabwo ari ngombwa ko ibyo mvuga byose mu byumva imana ibampera umugisha no dore handu yasabere gitangaza hari umwana numvishe n'umwana muto avuga Yesu naramukunze yaravuze ngo Yesu wenyine niwe gitangaza naramukunze uwo mwana nihishurirwa rikomeye aravuga ngo Yesu wenyine niwe gitangaza ni ugera handi gitangaza kibaba ni ugera kumundi gitangaza kikaba ni ugera kubuzima bw'abantu ubuzima bugahinduka ni ugera kumundi ubuzima bw'umuntu bugahinduka reka ngugire Yesu wenyine niwe gitangaza dore handu Yesu abere gitangaza amasaha agereye ku nyanja ni amasaha bataroberaho Lelisita labide go elewa amasaha bataroberaho niho masaha Yesu yageze iyo Yesu agera mu masaha baroberaho bari kuvuga ngo nubundi hari nijoro dore cyungundira Yesu aza masaha yo gukora yarangiza agakora aheruka gukora kantu tavuga tutazakwemera bazamushingura pfe nashake bamwihorere Yesu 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 ndagukunda haki ya Mungu Nimuhumbure nimushake ndimufashwe yewe ndafashwe Tabgari ngombwa kwa bandu bindera mufashwa nubundi nta wagufasha kiretse Yesu wenyine ndafashwa ngenyine paka ndafashwe Ndashimu mugabo tabara kumisa abandi badatabariraho ndashimu mugabo urani gitangaza kumusi gitangaza kitaberaho kumanwa izubarirashe abandi baroba nijoro mvica mukundira yanga gasuzuguru Ashobora gukora igitangaza kitirirwa abandi akora igitangaza kimitirirwa ntabwo bishoboka Ejo bunda hanejo bunda utagira ngo nike aheruka kugera ku kidendeze Bethesda agera ku kidendeze Bethesda asanga umuntu wari umaze imyaka 38 mureke mbabwire inkuru Hari igihe umuntu avuga ibintu mugeta mumusuzugura ngo ibyo turabizi mumbabarira abatetsi ndi bateka kimwe Abashinwa bateka umuceri iminsi 90 uko uriya none aje ndahaba ari kurya Urete gusaza kw'abantu badashaka kumva ijambo ry'Imana ngo idasomye turarize ntabwo murize ibi mvuze mwari mubizi Ni umwuka wari ubizi Iyo mubimenya ndi mwari kumpamagara Kuriki kidendezi hari bwiriza rimwe rivuga ngo wagezemo mbere ni uri bukiri hari ndi bwiriza ryari rihari nashaka ari igisambo apa kugeramo mbere nashaka ajya mamaze kwica abandi apa kugeramo mbere ibyo kuvuga ngo buri yango amaze iminsi ngo masengesho ngubwo ngo ni ngiye buragirirwa imbuwe oya Uwajaga mbere niwe wakiraga kubwizo mpamvu rero nta mukene wahakiriraga
hakiriraga abakire gusa umuntu yazaga yakodesheje abakobwa bashinzwe kumutekera akazana abasore batatu bashinzwe gucunga aho marayika ari buturuke akazana abasore barindwi bafite ibigango bwo guhagarika buri wese urashaka kwinjiramo mbere ye sasa marayika yamanuka ibisore bikitambika bakabwira bosa ati manuka witonze twabafashe bosa akamanuka yitonze abakene bahengereza babuzu bajugunyamo ariko Yesu yanga gasuzuguru ndamukunze yewe Yesu warakoze hari ibintu wakuye umuntu waza akavuga ati ni nje mutambye mukuru abatambye akabegezayo naramwemeye uzi ko kubwa Zekariya abatambye bamutumaga bakamubwira tuyitubariza uko ibintu bihagaze aho kubabariza akivugira ibye akibwira marayika ati marayika ntabwo ndabyara wamana we mwampaye umwana kandi bamutumye ngavugira abandi ariko wowe nawe reba umuntu w'iki gihe ni umutambye ntanzagira abana be ntibiga uramwohereje ngaje kukuvugira urumva ibyawe yabivuga ryari rata nditware dukeneye umuntu utagira ibibazo ngabari ujya kutuvugira Yesu utagira ibibazo kugira ngo abari utuvuganira naho abandi twatumaga bari bafite ibibazo bisumba ibyacu Uyu mugabo yahamaze imyaka 38 atari uko abandi bahakirira reba iyi myaka 38 tuyivuze mugira ngo ni ibiri 38 kandi abandi bakira urakabya dore ikintu cyanyemeje reba Yesu aza kugera kuri ya kidendezi ntabwo ndi busobanura ubujye yabanje kureba agacunga ufite umurengera agacunga ufite umurwanirira kuko ubundi buri muntu wese yicara mu rwego kiriho abo banganya icyiciro cy'ubudehe niyo mpamvu umuntu aza mu bukwe akicaza inyuma nta wumujyanye akamenya hakwiriye kwicara niyo abantu bari gusuhuzanya ucunga uwo munganya icyiciro cy'ubudehe niwe wegera ati ibintu bihagaze gute ngo nawe aragenda ajya ku ibaraza Yesu ahageze amusanga kuri iryo baraza kimwe mu bintu byantangaje rero mumbwire ngo akagira inkuru yaje ari kuwa gatandatu ngo yaje ari ryari sasa ku isabato ntabwo abantu birirwaga bategereza marayika ko ari buze babaga bafite amakuru ko kuri uwo munsi marayika atajyaza urakabyara ku munsi bazi ko marayika ataza abari bwo Yesu ahagera yeah abwira umuntu turashaka gukira undi ati gukira ndabikeneye ariko simfite ujugunyamo aramubwira ati humura rero ubwo wari ukeneye umuntu njyewe nyiri kidendezi nahageze fata uburiri bwawe wikorere utahe ijambo Yesu avuze ringana n'icyo akoze kandi ijambo Yesu akuvuzeho ringana n'icyo akugize cyo ngo muri ako kanya yumva imbaraga zimujemo ngo arunama afata uburiri yumva biremeye iyo Yesu ategetse ibyari byaranze biremera iyo Yesu ategetse ibyananiranye biremera ngo araterura bibiravuga ngo ashyira ku mutwe impamvu yamubwiye ngo ashyire ku mutwe ni iki abantu bose bari bamuzi uburiri buryamye ikimenyetso cy'uko akirwaye ni ukuryama ku buriri ariko ikimenyetso cy'uko yakize ni ukwikorera igitangaza bari kintu kiryo ni ukunyura muri karitsiye wikoreye igitangaza aha nta ukubaza ngo watabawe kandi wikoreye ni igitangaza kivugira murakoze Yesu isaha zitarizo kuroba nizategetseho ngo barobe wageze ngo ndi tugiye gusenga Petero aramubwira ati nyakubaho twakesheje ijoro ariko arangije aravuga ati ariko ubwo ari wowe ubivuze ngo ubwo ari wowe ugize ute ariko mwansubiza baroko aha yego musubiremo numve
reka ngirute uzareke gukora ibyo tonta avuze ureke gukora ibyo so wanya avuze ariko ibyo Yesu avuze ujye ubikora haleluya Bibiliya ambwira ngo Petero arangije ajugunya inshundura ngo arangije afatifi nyinshi ijambo ravuze ngo bafashe inshundura ngo ubwato bwabo bwenda kurengerwa ngo barembuza abandi bandu nabo badafite icyo babonye arababwira ngo namwe nimuze mudufashe dore icyo nshaka kuvuga haleluya iyo watisha Yesu ntabwo gutirurira ibyo bamuhaye abizanana n'ibindi bintu Petero yatije Yesu gato bubereyeho ariko Yesu abugaruye bwuzuye amafi tugiye gusenga tugiye kugira gute sasa munyemerere duhuze iyi mibare Yesu yarakeneye kuvuga ubutumwa ariko adafite aha buvugira se muranyumvishe ashaka kubwira abantu benshi ariko ntabwo afite aho kubuvugira harunde mundu raho nawe ufite ubwato ariko kandi nta nikirimo sasa aratiza Yesu ubwato Yesu avuga ubutumwa hanyuma nawe musubiza ubwato hari icyo yaremye muranyumvishe haleluya Betesida ni haguruke turebe reka mbabwize ukuri imwe mu ndwara imana yangurunuka n'ubugugu koko waba umunyabugugu no gukomera amashyi abantu baduteranije bikakunanira nimunyemerere mubantungira ibiganza mubambwire ngo Imana ibahe umugisha ariko ngo bambaye na neza namwe nimwikomera amashyi Yesu yarabambitse jyewe mfite ikibazo aba bantu baturirimbiye neza cyangwa baturirimbiye nabi baduteranirije ubusa cyangwa baduteranirije iby'agaciro njyewe ndashaka muri iri teraniro umuntu baririmbye agahimbaza Stella karirimba iyi korari y'abana b'Imana ikaririmba akumva guwe neza akumva arabohotse atere haleluya turebe rata namwe nimwikomere mu mashyi murabona ko hari abantu bahembutse ku bwanyu mwaririmbye kabisa namwe mwabigenje neza bariya abantu baririmbaga ngagira ngo nibi gitaramo ari icyabo kuko birasa n'ubundi byose ni kimwe Yesu ahabwe icyubahiro hanyuma munyemerera mbabwira ikintu gikomeye hanyuma dusenge abantu twabanye mu gitondo twaganiye ijambo rivuga ngo agaciro k'umuntu ni iki murimo turavuga ngo agaciro k'imodoka ni shoferi tumenya ko iyo shoferi ari mu modoka ntabwo ayibwira ngo kata yange ntayibwira ngo subira inyuma yange icyayitegetse n'ikikora iyo ndibavugana n'abantu bafite Yesu muri bo ntabwo mvunika ariko iyo batamufite ndaruha ariko iyo Yesu ari mu muntu uvuga rimwe akabyumva kabiri niyo mpamvu abana b'abahanuzi babwiye Elisa baramubwira ngo doraho tube imbere yawe hatubereye hato bagiri yerekwa mbere y'umuyobozi kubera ko hari ikibarimo Imana ishimwe iyi korari Betesida haleluya yaduhamagaye kuri uyu munsi ngo itwereke umunezero n'ibirori n'ibyishimo amen ifite ubutumwa ishaka kugira ute kuzengurutsa ibwira abantu ku isi ngize ikibazo ni mu kagari
haramutse ari mu kagari mwaba mutashe twabumvise ni hehe sawa bene da tuba tumeyo cyangwa tubihorere aba barokore nabahehe aba ndabwa arabindera tu njye abantu bindera ndabazi barafashwa abantu bindera bagiri yerekwa umuntu zikari uwindera avuge ngo amena twumve sawa tubaheraze kuvuga ubutumwa cyangwa tubihorere bicare hano aya bazenguruka mahanga yose bazenguruka Amerika bageri burayi bagera ahantu hose nana wa mundu mwisanye mumbwirire ngo baragenda mu bwato bwawe ubusimba bwiye nabi baragenda umuntu wese uri bubaho ubwato ngo mugende mujye kwamamaza ubutumwa bwiza ubwato bwe ntibuzabugarurira aho ngaho kuko agiye kububatiza turashaka ngo ubwato bwe buzagaruke bwuzuye mamafi abari hano muvuge ngo amina njyewe yo ndimo mbwira abantu buzuye umwuka wera simvunika hanyuma ubwato bwawe ni iki aba bantu bafite indirimbo nyinshi hari nizo mutarashira ku masede hari nizo mutarashira amashusho ariko zikeneye ubwato aleluya aba bantu bashaka kubatuma kugira ngo indirimbo zanyu zizenguruke isi kandi ntabwo zazenguruka isi batabahaye inkunga ariyo aribwo bwato mugomba kugendamo hanyuma rero tugiye gusenga n'Imana dusenga buri muntu wese umwuka w'Imana muzeho akubwire ngo niki wakorera korali Betesida ukavuga ati nange ndagikoze icyubahiro kibikimana nibagende bavuga ubutumwa bafite indirimbo zabakoze ku mutima bafite indirimbo baririmba ukavuga ati kweri mu gitondo baririmbye ngagira ngo niyo yonyine baririmba ngungira ngo niyo yonyine kumbi barazifite bararirimba hakabura gato ngo niyandikishe ngasanga ndi umuvuga butumwa nyine kubera kifurusheti itanywa isosi kuririmba njyewe byarananiye takora shoboye gukoma mu mashyi muri kuririmba ariko mwe muzi kuririmba reka tubatumwe Yesu ahabwe icyubahiro pasteur ngwino usenge Imana hanyuma usenge Imana kubwira ijambo Imana ikore ku maso yacu turebe ikintu twakorera iyi korali yego mwahaguruka tugasenga n'Imana Mana data wa twese Imana isumba byose turagushimye kubwa ijambo ryawe rizima ijambo ryawe ni rizima ijambo ryawe ni imbaraga ijambo ryawe ni umucyo turagushimye kubwa ijambo ryawe ijambo ryawe ni giza turanezerewe kubwa ijambo ryawe kuko rihembura ubugingo bwacu risubiza intege mu bugingo bwacu turagushimye mana umugisha umugaragu wawe wakoresheje kugira ngo atugaburire ijambo ryawe ni umutsima utera imbaraga nuhabwa icyubahiro mana kubwa ijambo ryawe rizima bana natwe rero tweretse abantu bumvise ijambo ryawe uduhe kurikurikiza uduhe kurishyira mu bikorwa iby'ijambo ryawe ritubwira turagushimye mana kuko umugambi wawe ari mwiza kuri korali Betesayida ubakoresha iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kristo ubagure cyane ubakomeze mu izina rya Yesu Kristo tubasabiye umugisha tubasabiye imbaraga tubasabiye ubushobozi kugira ngo
barusheho kubwiriza ubutumwa bwiza, barusheho kugera aho batari bagera, barusheho kujyana ubutumwa bwiza mu mpande enye z'isi. Mu izina rya Yesu Kristo, ubaguririye imbago, ubagurira imbago, Uwiteka we, ubakingurira inzugi, batambuka bagende, bagere kure hashoka, bagere kure heza. Mu izina rya Yesu Kristo, ubahe byose bikwiriye, kandi Mwami Imana yacu, abantu bawe, iteraniro ryawe, ubakoresha iby'ubutwari, Umwuka Wera tuzeho twese, kugira ngo dushoboze gushyigikira abakozi bawe. Urakoze Mana, turagushimye kuko washa gukora ibiruta cyane ibyo dutekereza. Icyubahiro ni cyawe, Mana yacu, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.